Hey Edel, ni wende kuvugisha. Humura nta kintu wakoze. Ndi hano kubera ko hari ibintu bice nshaka kukubwira bizakuba mu buzima bwawe. Ari ntabwo uribuze kubyemera. Gusa kuri ubu ndashaka kunyizera. Ndabizi ko wewe mwana ucecetse kurusha abandi bose mukinana ku muhanda. Ari no mu mujyi wose wa Seritanzinyo niko bimeze. Ibyo ni sawa. Ndanabizi ko nubwo papa wawe yakinye ruhago nk'abigize umwuga, wowe ntabwo ari ibintu byawe. Ntabwo mvuze kwita gushimisha. Oya, gusa ntabwo ari ibintu byawe. Kuri ubu ikigushishikaje ni abashuti bawe hamwe n'umuryango wawe. Niba uha agaciro kenshi ukanakunda kurusha buri kimwe, ngo nta kindi mu buzima wifuza. Gusa ngufitiye amakuru mushuti, ugiye gutangira gushinarwa ku buryo ubuzima bwawe buzahinduka burundu. Kandi ndakubwira n'ibindi Edele, umupira uzakubera ingenzi kugeza ubwo uzifuza kuva mu rugo kubera wo. Niko bizagenda, bizaba ari ibirori. Gusa ntugire impungenge, izo mpinduka zizakuzanira ibyishimo kuri wowe no ku muryango wawe, utibagiwe n'inshuti ukunda kurushaho. Byose bizihuta kuruta uko wabitekereza. Ese noneho uri kunyumva? Sawa. Reka nkubwire uko byose bizagenda. Umunsi umwe uzajya kuri akademi kamwe aho papa wawe atoza. Ntabwo mu by'ukuri azaba abizi, ndetse azatungurwa no kukubonaho ngaho. Nta nubwo azi neza niba uzi gukina umupira. Mu by'ukuri uzumva avuze ikintu kizagukoraho cyane kikanakuguma mu mutwe. Uzajya ukunda kubiteramo urwenya wowe n'inshuti zawe. Papa wawe ni umutoza, azi no kumenya impano no kuzivumba niko kazi ke. Ariko nyuma yo kukubona ukina azavuga ati sinzi mu by'ukuri niba yashobora gukina umupira. Ubwo abana bazajya batangira gutoranywa ni we wa nyuma bazatora. Ateo wabo disi cyangwa se ntuza navuze. Gusa Edel, ntuzumve ko usebye. Ni imwe muri siripurize umupira w'amaguru ugufitiye. Ubwo uzatangira gukina uzajya ukora ibintu uwo ari we wese atagukekeraga. Muri uwo mukino ubwawo uzabacengagura utsinda ibitego byinshi. Nta n'umwe uzashobora kuguhagarika. Abantu bazomerwa mu kanya gato. Abantu bazatangira gushima impano yawe. Amakipe y'ibigo by'amashuri azatangira kukurwanira. Gusa se urabizi, uzabumva nta birenze mwana. Yego, ubona rwo nk'ikintu cyiza, ariko si cyo cy'ingenzi kuri wowe. Gukina bisa nk'ibikurimo, ariko ntabwo bihindura uwo uriwe. Ntabwo bihindura uko ubona ubuzima. Muri make, ibintu bigenda birutana. Kandi ku bwawe, kumarana igihe n'inshuti n'umuryango n'icyo kintu gikomeye. Ibindi biraho. Ntabwo nakurenganya Edele. Ntabwo wibeshye utekereza gutyo. Ikintu gisa nk'aho arizo ntege nke kuri bamwe, kuri wowe niho ukora imbaraga. Bityo ntuzatinye ubwo herayo azagukankamira ubwo azaba ari kugutoza uko batanga umupira neza. Ntuzatinye ubwo azaba agutumiye mu igeragezwa mu ikipe ya Sao Paulo. Nakumenera ibanga kwiza bimwe mu makipe akomeye uzakinira. Gusa reka nkubwire ikintu kitari cyiza, uriteguye. Twagiye, uzarira cyane Edele. Nta muntu uzagufata nabi cyangwa ngo akwandagaze, haba muri Kotia, Bara, Funda cyangwa Morumbi. Abatoza bazajya banyurwa n'impano yawe. Gusa umutima wawe ntabwo uzaba utekanye. Uko kutaba hamwe no kubura amahoro, byose bizaba biterwa no kuzaba ukumbuye ababyeyi bawe. Ntabwo bizoroha nshuti, sinajya ngo nkubeshye. Hari umunsi uzumva ushatse kubireka byose, uzumva utakifuza kureka gukina ruhago burundu. Ntabwo uzaba ushaka kongera kujya kure y'inshuti zawe n'abavandimwe. Gusa kuri ubwo nibwo mama wazaza kukubaza ati ese urifuza gukina umupira? Azongera ati Edele mwana wanjye, reka nkubwire, niba umutima wawe ubishaka ureka ufungura amaso yawe. Guhera ubwo nibwo uzatangira kubona ibintu mu bundi buryo. Uzatangira noneho guha agaciro gakomeye amagambo y'abatoza baba bashima impano yawe. Edele, ibintu bifata nk'ibisanzwe kuri wowe, ntabwo ari kwemeze ku bandi bantu. Ntabwo uteye kimwe nka benshi hano hanze. Edele Militao, amagambo ya mama wawe azagira agaciro gakomeye kurushaho ubwo uzaba uhamagaye mu ikipe nto ya Brazil. Ako kazaba ari akana hari kaburaga ngo buri kimwe gihinduke. Gusa igitangaje ni uko katazatuma uhindura uko wari umeze, uzako muri wa wundi. Ariko ndakubwiza ukuri ko gukina ikipe y'igihugu hari icyo bizongera ku muhate wo gukina ruhago kuri wowe. Kuva ubwo uzahita umenya ko inzozi zawe kwari kuba umukinnyi w'umupira w'amaguru. Ibi bizatuma uhindura uburyo wafatagamo siporo. Ndabizi ko n'ubundi wakinaga wifitiye icyizere, ariko ahoho uzatangira gutekereza ku bijyanye no kongera imbaraga, kurya ibikwiye hamwe no kuruhuka. Urebye, uzatangira kwirengagiza imwe mu mico ya kera hamwe n'inshuti zawe zo hambere uzireke.
birumvikana azabakumbura. Uri umuntu gusa ubuzima bwawe bwafashe ikindi cyerekezo niwe wazava itandukanyiro. Byose bizaba vuba Edele, ku buryo utazibuka umunsi wa mbere wakinnye mu ikipe ya mbere ya Sao Paulo. Gusa ikintu kizabikwibutsa ni uko bidatinze uzasubizwa mu ikipe ya kabiri, uzongera utangirire kuri zero. Nari nakubwiye ko bizagorana, sibyo? Ntuzacika intege, utazarangira burundu, uzagume kugira intumbero bitazarangira ubivuyemo. Ese wabuze amamiliyoni y'abantu bakwivuza kubaho uri kuri ubu kandi banakurusha impano? Niyo mpamvu ugomba kunyurwa, ugashima, ugahatana, ugakora, bityo abantu bagakomeza kwishimira uburyo uhora witonze, haba mu kibuga no hanze yacyo. Ubworo Jerry Oche nazongera kugarara mu ikipe ya mbere muri 2017, uzahita umenya ko Rockets zitaremeye gusubira inyuma. Uyu muri jende w'ikipe azagushyigikira, akubwira ko ugomba kwigumamo. Aho niho uzatangira urugendo ruzagutungura buri munsi. Bizaba bitangaje, ariko ntabwo uzibagirwa umunsi uzagurwa na FC Porto. Ntabwo nabikubwiye, ariko wa munsi wafataga icyemezo ko noneho umupira w'amaguru ugiye kuwushyiraho umutima, wahise unatangira gutekereza gukina muri Champions League. Kugibraye rero bizaba bivuze ko inzozi zawe zishobora kugerwaho mbere y'igihe wazikekeraga. Bizakugora kubyumva ubwo uzawutsinda igitego cya mbere muri Champions League mu mukino wa gatanu gusa uzawukinnye muri iryo rushanwa. Bizaba ari ibihe bidasanzwe Etere, kuko ni uyu munsi nyuma yo gukina imikino myinshi icyo gitego uzahora ugitekereza. Uko cyari kimeze, izaba ari Santa Oliva Torres igusanga ahantu uhagaze neza, uterekaho umutwe, umupira uruhukire mu nshondura. Ibyo byiyumva uzagira nta kuntu wabisobanura, aho ikintu cyonyine kizahora kigaruka ari uburyo uzishimiramo icyo gitego. Hari rero ibindi bintu bizakubaho bizahora biri mu mutwe wawe, uratekereza ari ibiki? Ni umunsi uzahamagarwa bwa mbere mu ikipe y'igihugu nkuru ya Brazil. Reka nkubwire, imyaka mike mbere yaho uburyo bwonyine bwo gukinana n'ibyo bihangange kwari ugukoresha ama PlayStation. None ubu mugiye gukinana Dani Alves, Thiago Silva, Casemiro, Neymar. Bizakugora kubyumva ko inzozi zawe zigeze ku musozo. Gusa ntabwo bizakujyana cyane, uzajya utuje wemye, ujye usubiza gusa ari uko ubajijwe, ukora imyitozo bisanzwe, ujye gusangira n'abandi. Umupira nuza uzajya ukina uko usanzwe ukina, utitaye ku basitani muri kumwe. Ibi bizakubera ingenzi mu buzima bwa ruhago buzakurikira nyuma y'icyo gihe. Ibaze umwana utarakururwaga n'umupira w'amaguru wari kwifuzwa na Real Madrid, ikipe ya mbere ku isi. Ubwo iyo transfer izaba igiye kuba, uzaba wenda gusinyira indi kipe. Gusa ubwo papa wazakubwira ko Real Madrid gushaka, uzumva umutima uvuye mu gitereko. Humura Edele, kuko bizarangira utuje ikintu gisobanura uri we. Gutekereza gukinira ikipe uri iruhande rwa Sergio Ramos, Rafael Varane, Marcelo na Dani Carvajal, uba wumva uri mu yindi si nk'aho uri kubibona mu nzozi. Ibyo byose uziga kubyakira no kubisiga inyuma ubwo uzaba winjiye muri ikipe. Ubwo uzajya mu kibuga uzajya wumva bagenzi bawe mukina n'abagutera imbaraga, ntabwo uzashidikanya na gato. Uzatangira no kuvuga cyane mu kibuga kurusha uko wavuga hanze yacyo. Bizaba nk'aho ari urufunguzo rushya rufunguye ubuzima bwawe. Uzaba ukinana na ba rutahizamu bakomeye ku isi n'abakinnyi beza muri imwe mu mashampiyona yo izindi ku isi, ariko ntabwo bizatuma utakaza icyizere. Mu gihe gito ba rutahizamu muri Espanye bazatangira kumenya ko Militao akina neza, ariko kwa goye cyane. Reka nkubwire ikintu cyiza, uzagera umenya ko aho hose utagejwe n'impano yawe yonyine. Uru rugendo rwasabye ibirenze ibyo, harimo abakinnyi mwagiye mukinana, inshuti ndetse na buri umwe waciye mu buzima bwawe. Hejuru y'ibyo kandi hari ababyeyi bawe bakugumye iruhande. Papa wawe Edele azakubwira ati nyuma yo kugera mu kipe ikomeye kurusha izindi ku isi, ugomba guhatana kugira ngo uyigumemo, kuko nta irenze iyo kipe. Bizagusaba byinshi, gusa muri wowe uzumva utekanye kubera ko icyo gukora ukizi. Ninde koko wabyizera ko mu gihe gito uzakina umukino wa nyuma wa Champions League hamwe na Real Madrid? Uzawukina kandi uzawutsinda. Wowe uzakirane morale, wisekere, utuze nk'aho urimo uragurutsa twa tudege tw'abana. Ntabwo nshaka kuvuga byinshi, nawe hari ibigutegereje byo gukora, nanjye nigiriye mu myitozo. Gusa muri uru rugendo uzahoramo n'inzitane nyinshi, ariko ntuzacika intege, ntuzagira ubwoba bwo gukurikira umutima wawe. Ntuzatinya kujya kuri ya centre aho papa wawe atoza ruhago, ndabizi ntabwo uzabyicuza. Umunsi uzagera muri Real Madrid mu biruhuko uzajya wibuka kujya muri ya mihanda imwe wakuriyemo, wongere wishimira ibihe byawe byo hambere.
ntuzirukanse ibintu. Byose bizagenda byikora. Wowe uzagumye gukurikira inzira yawe. Eteri Militao.